Jesse bamwitaje Sandrine wamaze gusezera kuri Kiss FM yerekeza kuri RBA, bamwita Anita Pendo wasezeye kuri Magic muri RBA by'umwihariko yerekeza kuri Kiss FM, bamwita Gerard Mbabazi wasezeye avuye kuri RBA. Nyuma yabo andi bumuntu yamaze gusezera avuye kuri Kiss FM. Ese kubera iki abanyamakuru bibikomerezwa, abanyamakuru dufata nk'icyitegererezo, barimo baragenda basezera bava hamwe bajya ahandi? Kubera iki andi bumuntu nawe yahise asezera kuri Kiss FM? Ni Showbiz Rwanda, wamaze ukanda subscribe. Yes, reka nongere nkuhereze ikaze, wamaze ukanda subscribe nkuterera isari gatanu kuri gatanu. Ni Showbiz Rwanda. Andi bumuntu rero igize gutya yandikira Kiss FM, abamukurikira, abafollowers be, abakunzi be by'umwihariko, yandika iletere rero agenda asezera kuri Kiss FM. Wenda tuyinyuzemo iletere andi bumuntu yanditse ifite heading ivuga ngo amazing fans and listeners, I hope this message finds you well. I'm writing to share some important news about my journal with you. Uti abafana batangaje n'abatwumva badukurikira, ati ndizera ko iyi message mwese irabageraho kandi neza. Uti nanditse iyi message kandi ndanayibasangiza kubera yuko irimo amakuru y'ingenzi y'urugendo rwanjye. After much thought and consideration, I have made the decision to step down from my role at Kiss FM. Nyuma y'ibyo mba nekereza, nyuma y'ibyo mba neganya gukora, mvuye kuri Kiss FM. Ndetse point quantity loro nakinaga kuri Kiss FM. As many of you know, being part of this incredible team has been one of the most rewarding experiences of my life. Nkuko benshi mubizi, kuba narabanaga n'itimu yo muri Kiss FM bwavugaga Rusine Isheza Sandrine na Anita Pendo wari ukimara kuhagera, uti byari by'agaciro kuri njyewe kandi byari n'igihembo gikomeye cya experience y'ubuzima bwanjye. Every morning, buri mu gitondo, I have had the honor of starting the day with you. Uti byabaga ari by'icyubahiro gutangira n'umunsi namwe, sharing love, deep conversations and moments that I will always cherish. Ati gusangira inseko, kwishima, duseka, dusangira ibitekerezo, buri kanya turi kumwe akariko kose. Your support, energy and connection have met the world to me. Ati kunera inkunga, support yanyu, imbaraga zanyu byambereye isi nzima kuri njyewe, byamaye connection, byamuje n'abantu benshi bagiye batandukanye. And I'm grateful for every single listener who has tuned in, whether it was for a minute or an entire show. Uti kandi ndashima buri umwe wese wabashe kujya dukurikira atwumva, byaba byaramutwaye umunota cyangwa se bikaba byaramutwaye show y'ubuzima bwe bwose, akaba yari yariyumvishe muri show yacu. Ni amagambo menshi rero andi bumuntu yagiye yandika, menshi agiye atandukanye. Gusa nakubwira ngo yasoje avuga ngo thank you once again for your love. Ati murakoze nanone kubw'urukundo rwanyu, loyalty, ubunyangamugayo bwanyu, and for making my time here so unforgettable. Ati no gutuma igihe cyanjye, ubuzima bwanjye hano
butazibagirana. Nandi bumuntu rero wandikiraga Kiss FM. N'umunyamakuru rero twari tumenyereye mu biganiro bya Kiss FM bya mu gitondo by'umwihariko. Oya bwo ari kumwe rero na Rusine, ari kumwe na Isheza Sandrine wari waramaze kwerekeza kuri RBA. Gusa ubu ngubu yarasigaye ari gukorana na Anita Pendo, uramaze rero kuva kuri Kiss FM, waramaze kuva kuri Magic FM muri RBA yerekeza kuri Kiss FM. Ese ni ukubera iki bano banyamakuru dufata nk'icyitegererezo barimo baragenda bava ku ma radio bakoraho berekeza ahandi? Iyo urebye nka Isheza Sandrine yavuye kuri Kiss FM nyuma yuko rero yamaze kwakira ubutumwa buvuye muri RBA bamusaba yuko rero ya joininga team ya RBA. Bakimubwira rero avuga uti igitangazamakuru gikuru, gitangazamakuru cyambere mu gihugu, nago cyamereza iyi opportunity ngo mbashe kuba nahakana. Niko gutava kuri Kiss FM rero yerekeza kuri RBA. Nyuma yaho gato rero Kiss FM na yese irya gapapu, RBA ihita irekura inote, ihita izana Anita Pendo imukuye kuri Magic FM no kuri RTV by'umwari kuko ari biganiro yajyaga atambutsaho abaje muri Kiss FM. Nyuma yaho gatoya kuri RBA undi munyamakuru abamwita Gerard yese agira gutya nawe ahita asezera muri RBA ati imyaka 10 irashize, imyaka 10 tubana dukorana neza nta kibazo twize tugirana, igihe ni iki, igihe kirageze ngo mbashe kuba nahindura chapitre y'ubuzima bwanjye. Gerard Mbabazi nawe aba avuye kuri RBA kugeza kuri ubu ngubu we na radio rero yajyaho ahubwo arimo arikorera by'umwihariko kuri YouTube. Nyuma yaho andi bumuntu rero nawe niko kwandika iretere avuga uti ndasezeye mvuye kuri Kiss FM, neye intambwe cya ngiye gufata inshingano cya n'amahirwe mashyashya nakiye n'urugendo urushyashya nciyemo. Nawe rero yandikira Kiss FM ayisezera abakunzi be n'abafana be by'umwihariko bakurikiranaga ikiganiro cya Kiss FM mu gitondo. Ese biri guterwa n'iki? Nanjye ndacyabyibaza. Reka mbwire ngo ni Showbiz Rwanda, kana subscribe tujye tubana umunsi kundi. Njye wumvaga ndihozaho.